ya green niya ni sawa nayo nayo itubwire njewe iriya ngoma nta verse n'imiri mitarenze shuri indirimbo yose irarenze ariko ikunda cyane verse ya green ifite uko body ifite iki vibe uvuze green nechereza green ndavuga I need to listen to this song I need to listen to this song the choice live isa murakoze cyane twahageze no bondi ni watch kabisa turi hano isa New York na nyamirambo byose hakaba na lambula mainly NY New York byose bro nyamirambo hejuru yeah man I like the fact yuko NY iri guhinduka nyamirambo kuruta uko yahoze ari New York yeah man kumvisha ko vuze ngo NY cyangwa New York byose ni kimwe Lambula. Yeah, big time. I like that. By the way, I want to do Kurichanya from Formation. 100 subscribers kuri YouTube channel yacu. Isibo TV and Radio Official. Yeah, thanks for supporting, man. Yeah, keep subscribing kuri your channel ya Isibo TV. And then Bruce the First na wafite ipi nshasha. Bruce Wambere. Yeah, Bruce Wambere. Vuba cyane. Nge nkunda ritime mu muri ho baraperi. Sana sana ni bo bantu bakonda kubikora kuko the first style. Oh yeah man. Yahesotse muri drone and then n'ubu ngubu dutabindi boro. Ndabikunda kabisa. Mu muri kumuvuduko mwiza. Usanga ba artist wenda bakora izindi njyana rimwe na rimwe bavuga ngo reka indirimbo tuhe time none wowe nta nubwo ari indirimbo imwe. Ubitekereza hicyo we Bruce ibyo bintu urebye nkuri ndirimbo nyinshi cyane kuko niko kazi kanje nkuko wameza ukazi kugeza kwa gatano nange gusa tu kwa mbere mpaka kwa gatano urumva buruko nagiye stumba ngomba gusoza kazi kanje bagomba gukora indirimbo none wari giye kigera nkareba nko ngo mfite nk'indirimbo zigera muri 60 70 sitarasohoka ziri muri phone yanjye ke nta kintu zirimo gukora moto nta kintu zikoreye abantu inazikoreye abantu rero nicyo gituma uvuga ngo nsohore EP kugira ngo abantu babashe kumva tu kandi ndacyafite nibindi byinshi cyane bitarasohoka mfite nindi EP igomba gusohoka this year Sad Boys kabiri irasohoka soon yaman witumva yuko EP yawe ugiye guhitamo indirimbo enye ugiye gusohora mu ndirimbo 60 wari ufite wakurikije iki kugira ngo ucuzinge izo ngizo izi EP nayikoze mu gihe gito cyane iminsi ishize nigeze kugotwa ugahita barara bahita banshumura phone noneho bima time yo kujya stu cyane nibwo nari ndimo gukora bwebwe remix ndimo kuyisoza noneho mu gihe najyaga stu ku hari undi mu artist uje gushyira mu verse bita bituma ndi codinga Lambula Bruce Wambere abajene mu gusohora ntekereje gusohora bwebwe numva ko ntago habwira projet asohoka ari project imwe gusa n'indirimbo zose mfite tu bihita bituma numva ko nasohora EP ikazana na bwebwe ntago ari ibintu ngiye gutekereza gusohora indirimbo ntago ari ibintu ntekerezaho cyane tu EP nta zindi ifite Bruce Wambere hariho bwebwe remix Bruce Wambere ya Bruce Wambere hariho Lambula bahita Lambula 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 ubwo ni Lambula nyine baze kumva indirimbo fresh waraza kuza kubyumvira ijoro ni Lambula eh iri joro ni Lambula ni ibintu byose ni Lambula Lambula Oje hariho na bajene yitwa bajene hariho ni yitwa bajene izo track enye ziriho so which one is your favorite of course ni Lambula general my favorite yabaye Bruce Wambere Bruce kubera ukuntu ikoze muri style itandukanye kabisa kuburyo muni mba yifita ishyiremo gato wumve iratandukanye tu okay creativity da sample do sampling tu Bruce DJ, what's up? DJ Brenda, what's up? I'm good. DJ Brenda, what's up? It's real different. That was Bruce Wambere. Arena Yitiru EP.
And then bwebwe remix arya hariho wowe hariho Kivum King hariho Pifla Juno Kizigenza Green P Bush Petre K8 Kavuye yamen okay afakura ibintu biremeze yewe to be honest to be honest nago nababesha be I've been busy a little bit nago numvishe bwebwe remix ariko mbere yuko nyumva flow yange your favorite nayo babwira naranayo utarana byumva yaba ari yandi guess yeah I want you guess reka ngesinge ngiye ko sindayumva iyo ushaka ku but I've decided my favorite bass na kavuyo guess bruce the first guess umuntu yagesinze babiri nge arundi ndi gutekereza ari babiri bari mbiri mbiri nge ndi gutekereza kavuyo amwe na Juno Kizigenza na Juno abo babiri ndi gutekereza dbh uratekereza okay ya ndewe ni kuyemo ndi muntu verse nda cyane ni verse ya green yani sawa nayo itubwire ngiye iriya ngoma nta verse ni milimita renze shuri indirimbo yose irarenze ariko yikunda cyane verse ya green ifite uko body ifite iki vibe nimihanda fata gakundi ndagahamba mana yabaze kora uratekereza ko ari ya nkomye sha kubera uvuze green birasaba ko njya kubanza nkumva indirimbo nkabona guhitamo wowe se watekerezaga ni Haruwa nari nafashe nyine muri utubwira no nafashe nafashe kavuyo urumva ko nari nabikoze nafashe kavuyo ariko uvuze green nekereza green ndavuga I need to listen to this song I need to listen to this song so ubuse turebye igihe kigeze iri budukundirira time iri budukundire babu kuyumva time ni sasa ikintu twakora yatubwira ahantu ipi iherereye iri ako no muri Bruce no umuntu wacu anytime big time yeah iri kusangwa hehe ipi iri kuri Bruce no umuntu Bruce Frost ahantu hose buri platform wayibonaho ikindi kintu nababwira cyo next week turasohora video ya remix ya bwebwe wow n'izindi ziraje man we should do something to kai premiering man bya biri rit none wazagarukana namenya aho mpagaze namaze kumva okay nafashe kava ko green ari bunkomvenke wasanga na Bruce ari wibirangize nibyo naje kuvuga ko Juno yararabye akajuno ko nakumvishe kuri status z'abantu ko baraga postinze cause he was babonaga ari bishya kuri we narakumvishe so kivumbi bushari ko numva mfite amahita mu menshi pifra okay so azagaruka rero gupremieringa video next week zasanga mfite aho magazine no get to know Brenda we yakunziye verse na babo yakunziye DJ Mo yakunziye we should even do amatora nko kuri social media zacu tukareba cyane kabisa tukareba verse abantu bakunze cyane uzi ikintu cy'amatora ntago ari ngombwa kuko usanga icyambere indirimbo ni nziza indirimbo nta verse ni imitarenze ahubwo muzakora amatora mugeranyije n'izindi ndirimbo oya kaboro kitwa people's choice mwige gukompera ngo waraperi ko waraperi mufate iyo ndirimbo yindi iri gutwika nayo remix tugisohora video muvuge ngari yingi nazaza indi zirimo hano wa boro ziri gukubita mugeze igeranye n'izindi ngoma na cyumva bro wowe muzaje original ubwa ibintu yadukoreye mugeranye n'izindi ngoma kuko ni song of the year ni fresh bya tani ngira ngo pit twagana ku musozo tugashimira Bruce kuba yaje tugashimira Bruce kuba yaje kandi next week ni muri turi kumwe kuri video ya bwebwe remix ni fresh bya tani reka turebeho gatoya kuri abajene right abajene yemen Yemba tu yo bita lambula. Ushitumiza mora ambura nari lambura. Ah, bwebwe safe visualizer. Oya. Ah, nari ngeze. Yo ugiye kubona yabasakurisha. Oya. Bwebwe mora ambura. Ne, ugiye kudusubiriza mora ambura. So, it's the right time yo signing out is cause tufite 3 minutes zonyene turagaruka gukora iki. Okay. Yeah. Tufite minutes itatu gusa Bruce wakoze cyane kabisa. All the best. Stream the EP man. Bruce wambere mugende muyishake kabisa muyumve murebe iyi video ya Lambura iri hanze mutegereza na bwebwe and then mu blessing umuhungu ari mu kazi. Nge nkunda abantu bashyira imbaraga zabo mu kazi kabisa. He doesn't sleep. Telefone waguze nshyashya. Waguze nshyashya.
bro ni imbere cyane ugomba guhitiza pole sana kabisa kandi birinjiza mana kwa bahungu bamukozemo ariko batumye akora akazi batumye akora IP so the choice life nakagaruka man next show muzaye muri kumwe na TV 24/7 stream it mukore subscribe kuri channel yarengeje aba subscribers bombije na isibo TV and radio official well, tonight we outside man Remera kuri tiamo imbere ya gare I'm gonna be the DJ DJ Muna we namtumiye na Brenda namtumiye babu ni uraza kuba ya hostinze ni Remera kabisa imbere ya gare DJ Brenda Remera imbere ya gare ano hose beka ni mubure lambura The Choice Live.